Kera habayeho umugabo witwa Gasenyoni akagira umudamu witwa Marigarita. Gusa abo babyeyi bari bafite abana babiri, umwana w'umukobwa yitwaga Nyasha na umusore we yitwa Baba. Igihe kimwe ababyeyi babo baza gupfa, basigara ari bonyine, basigara ari ifubyi. Umunsi umwe igihe Nyasha yari ari kumwe na Baba, mu gahinda kenshi yatangiye kumubwira ati: "Baba, njye mfite ubwoba bw'ukuntu tuzabaho mu gihe tudafite ababyeyi cyangwa se indi miryango yazatwitaho." Baba n'amagambo akomeza Nyasha aramubwira ati: "Ntugire ikibazo, nubwo nta babyeyi cyangwa indi miryango dufite, ariko tuzabaho ku bw'Imana." Undi munsi Baba ari kumwe na mushiki we Nyasha, ubundi bafata icyemezo aho kugira bazibe rubanda cyangwa bazagiye kubafatira mu mirima y'abandi ngo bibye amateke, bahita bajya kuba mu ishyamba. Uko ari babiri bashakisha ahantu hari urutare umuntu yabamo, ku buryo n'imvura niyo yagwa kajana itapfa kuhagera. Iminsi yaragiye iricuma, Nyasha na Baba bari muri urwo rutare biberamo rwose batuje, umusaza we akajya ajya kuzana udukware n'utujumba ndetse akavangamo n'utubeba, twa tubeba twa kizungu muratuzi, twa tundi bita amafuku, ndetse akazana n'utunyoni. Gusa ataragenda ngo agere mu rugo, hari udusiri bari baziranyweho nk'akaririmbo kamenyekanisha ko uwari wagiye yagarutse. Uko niko byaje kugenda, ageze hafi yo mu rugo, ubundi atangira kukaririmba ati: "Nyasha my sister, open the rock." Nyasha na Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, fitu dukwavu n'utwanjye nawe, fitu tujumba n'utwanjye nawe, fite n'utubeba n'utwanjye nawe, udusigaye turimo tuzatugabane. Mushiki we Nyasha yabaga yumvishe iyo ndirimbo rwose agahita amenya ko ari musaza we Baba ugarutse, atiriwe areba hirya cyangwa yibaze byinshi, ubundi agahita abwira urutare ati: "Rock open that Baba may enter." Baruka rutare Baba yinjire, urutare rukabaruka ndakurayi Baba kinjire. Yabaga yashatse tujumba udukware hafi aho ngaho, yishe n'utubeba twa kizungu, ubundi na mushiki we akazana agafuka ubugari bagateka bakarya. Iminsi yaragiye yisunika, ariko Baba abyuka mu gitondo kare cyane akajya guhiga ibyo kurya, ubundi agataha nimugoroba. Yagera mu rugo yabahageze, ubundi agatangira kuririmba ya ndirimbo. Mushiki we yabyumva kumva ko ari musaza we ugarutse, akabwira urutare kubaruka musaza we akinjira, uba wagiye mu ishyamba kumuhigira udukware n'utujumba n'utubeba twa kizungu kugira bajye babona icyo barya, ubundi na mushiki we aba yashatse agafuka ubugari, ubundi bagateka bakarya. Kuva ubwo abo babiri bakomeje kubaho muri ubwo buzima, Baba agenda akagaruka nijoro. Gusa nk'uko babivuze nta byera ngo de, haje kuza umunsi umwe ikipyisi cya kindi muri karitsiye bitaga Rutura. Cya kindi rwose iyo cyamiraga umuntu cyaciraga imyenda gusa, cyaje kumviriza ibyo Baba avuze, ubundi umunsi umwe kiza imbere ya rwa rutare aho Nyasha na Baba batuye, ubundi gitangira gusubiramo ya ndirimbo kiri kuyiririmba nk'uko Baba yabigenzaga. Gusa nk'uko mubizi gisimba nyina bari igisimba, cyaje gusubiramo ya ndirimbo ubundi kiri kuyiririmba. Nyasha abyumvishe yumva rwose ijwi rwose atari rya musaza we, atangira kuvuga ati: "Iri jwi rwose rishobore kuba atari rya musaza wanjye." Icyo gisimba cyakomeje kuririmba kibonye nta muntu kitaye, kuko cyari kiri kuririmba aho kugira kiririmbe kigatontoma, kibonye nta muntu uri no kugikingurira kirigendera. Gusa undi munsi cya gisimba cyamenye kuririmba, nawe ntukamanike amaboko ubonye ibintu byanze, ahubwo ujye ukomeza ugerageze. Cya gisimba cyamenye kuririmba neza neza nka musaza we, ubundi kigaruka kuri rwa rutare gitangira gusubiramo ya ndirimbo. Nyasha akimara kumva iyo ndirimbo atiriwe atekereza byinshi, ahita akeka ko ari musaza we ugarutse, ubundi ahita abwira urutare kubaruka. Rwa rusimba rwinjira rukanaguje amaso, Nyasha abibonye ubwoba buramutaha, atangira kubwira icyo kisimba ati: "Ye Baba we sogoku, ntukarangira utuyuzi tw'utudegede?" "Turakakudegeda mu nda." "None se sogoku, ntukarangira utuyuzi tw'imanzi?" "Yego mukaka wanjye." Uwo mukobwa Nyasha yaragiye afata kungo, ubundi atangira gukaranga za nzuzi, ari nakabwira cya gisimba ati: "Umva rero sogokuru, ururataruka rugwa hanze n'urwawe, naho ururataruka rugwa mu nzu n'urwanjye, ururataruka rugwa mu rutara n'urwa musaza wanjye." Icyo gisimba cyarabyemeye bigenda uko nguko, ubundi Nyasha abonye icyo gisimba gihise gisohoka ahita yegekaho. Icyo gisimba kigenda kibabaye kivuga ko bakirushije ubwenge.
Mu masaha y'umugoroba bumaze kwira, musaza we yaratashye, ubundi Nyasha amubwira ukuntu byamugendekeye n'igisimba cyaje hano. Musaza we akimara kubyumva, ubundi nawe afata umwanzuro wo kuguma aho mu rugo, agategereza ko cya gisimba ko kiraza kugaruka. Ariko yarategereje iminsi iba myinshi rwose kitagaruka, ubundi ahita abwira Nyasha ati: "Sha, manza bwari ubwoba bwawe, reka nigendere njye kwihigira." Musaza w'uwo mukobwa yahise agenda. Yaba agiye mu gitondo akagaruka nimugoroba yagiye guhiga, yaba agarutse ageze hamwe no mu rugo, ubundi akaririmba ya ndirimbo. Nyasha abyumva akabwira urutare kubaruka rugakinguka, musaza we akinjira. Ibintu byaje kugenda neza urebye cya gisimba, kuko cyari kimaze kwibagirana. Gusa umunsi umwe cya gisimba cyarongeye kiragaruka, ubundi kiririmba ya ndirimbo nk'uko cyabigenzaga. Ubundi Nyasha yumvishe iryo jwi agira ngo ni musaza ugarutse, ubundi ahita abwira urutare kubaruka, cya gisimba gihita kinjira. Noneho Nyasha abonye icyo gisimba kigarutse, ubundi ubwoba buramutaha, ahita avuga ko ibyo birangiye. Ubundi mu buryo bwo kujijisha icyo gisimba arakibwira ati: "None se sogokuru, nkukarangire utuyuzi tw'impaza?" Icyo gisimba n'umujinya mwinshi, kuko cye cyamusezeranyije ko kizamujya nikigaruka. Ubundi gihita kimubwira ati: "Natwo shaka." Gihera ko kiramurya, ubundi bye birangirira aho ngaho. Musaza wagarutse ageze mu nzu asanga cya gisimba cyariye mushiki we, gisigaza ukuguru ku rusenge, aka n'agasuzuguro baho. Musaza we yarababaye, byakubitiraho n'uko rwose nta mujyanga ari kubona asigaranye. Mu gitondo cya kare mu rukerera ahita ajya guhiga cya gisimba. Yagiye kugihigira mu ishyamba rya Gishwati, kubw'amahirwe agisangayo, gusa ataracyica kiramubwira ati: "Umva rero mwana wanjye, n'ubundi ndarebye sanga nawe ufite wo guhungira. Ca kano gatoki ukuremo nyogosenge wanyu nariye, ca kino gikumi ukuremo so wanyu nariye, ca kino kiganza ukuremo mushiki wawe." Uwo musore icyo gisimba ibyo cyagiye kimubwira byose yagiye abikora, ubundi birangira abonye umuryango we, n'icyo gisimba ahita akica atahana ibyishimo birenze. Sinjye wahera hahera umugani wa Nyasha na babo. Mbere na mbere manza ukore subscribe kuri iyi channel, mu gihe ubonye video nziza, kugira n'ikindi gihe uzajya ubona izindi nziza kandi zirushijeho. Murakoze.